Ya kamwana contre soso bisou mwa ariko antuka vraiment mama ufite amatayi nzarye bana ufite amatayi rakaze cyane rakaze cyane imani zambabarije ikunda mikire mwishuka uzi ko nuri mwiza ubundi siwanshobora yaka uyu munsi ndashaka kuguha ariko numfubye nokuri kwima ndakurongora neza kandi uraryohera urandongora neza uri shuwa nta kibazo ndaguha rwose ndaguha kandi ndanakunyongera bandaza ndakunyarira mpaka uragenda isura yaba yindi yindi ubundi ushaka kunyaza umugore wawe uramubye akicara neza ahagagitereka cya gitova neza ukabona kuri rugongo neza wabibonye mwese ari ugucumuta no kunyaza uwukunda yepusti mina kwambiye ndakubwiye ngo umukobwa wambaye ikariso y'umweru ntiyageze analeta araha ariko izunguza mu itaha ndaryoshye cyane barabizi njye ntibanyitanyaranye ariko niturangiza ikiganiro uransuzume ndaza kugusongezaho gake ndagusamuza ariko nibikunanira turashwana ariko iyo nkuze kamwe mpita nisinzira mwese wanyigisha basi njye nkora nka dutatura ngo ko mpita nisinzira mbona nk'ebyiri noneho suzi positeri zinga nyigisha ngewe positeri nzi ni nyinshi cyane kuko nakwigisha positeri nyinshi cyane hari kakandi k'inyoni ko ntabwo ngo ajya kagoha akinyuma se iyo ahagaze gutya umwana abikora muhagaze umugore wawe ndashaka kubaza yaka umugore wawe ajya kunyongera ko siko abakongomani bakunda abagore banyonga urange ntabwo azi kunyonga abakongomani nibo bazi kunyonga umugore wawe ntabwo azi kunyonga rero uzamubyeye aze tumwigishe kunyonga cyangwa mbikubye uje kumubye ati ibinyonga gutya ahajya kunyonga umenya uri umukongomani wewe muraho bakunzi ba iyawe tivi nk'uko musanzwe mubimenyere cya kiganiro mukunda muri benshi cya bite mu buriri nta mukunzi wanyu soso amakuru y'iminsi twari tubakumbuye cyane naje hari umukunzi wacu waturebye akunda ikiganiro cyacu ubu niwe nabazaniye mudakeka ko nimububona mwese muri shimwa muri benshi umukunzi wacu kabibyire amazina yiwe nitwa yakamwana ngo umusitari ukomeye muri iki gihugu singa tino muranzi mwiso iyawe tivi iyawe rwose mwaranshimishije cyane kubera ibiganiro bigenda binyura ku rubuga ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari ku rubuga so mwina furayi sana soso ni ukuri kumera nk'akabizi so mwamubonye umusitari uzwi cyane nka yaka mwamubonye amakuru yaka wundi utuye he mu buzima busanzwe ubahe yaka twagutumiye ariko kuko twari dusanzwe kubona abantu b'umusitari ubahe tubyire mba mu rwanda aba mba igicumbi niho mba arizo ariko ubundi mu mujyi wa kigali lockdown yadusanze hano i kigali nyine cyari kigali abizi na komedi zigiye zitandukanye filime nyarwanda ariko mabuja imana izambabarije ikunda mikire mu ishuka uzi ukuntu uri mwiza ubundi siwanshobora tujye mu ishuka burabashobora bati hahandi nyine muburire gukora iki ngo nawe uravuga ati imana izakora ariko nzandambike mu ishuka ubundi twajya mu ishuka gukoramo ibiti ubundi yaka mu buzima busanzwe ufite umugore umugore nyine ndamufite umugore wawe witwa keza none ko tumva amakuru ngo umugore wawe se ubundi tumva amakuru ngo yaka sinzi ngo keza ugiye kuvuga yuko ngo nkora ngo agaturukamwe none se ntabwo dukora agaturukamwe ubu ngubu wakora kampusi wakora twinshi none se n'umuntu ukoze agaturuka wakuryohereza ubundi uryohereza gute umugore wawe niba uzi ukora nako gaturuka uryohereza gute umugore wawe mwese ari ugucuruta no kunyaza uwukunda ye positeri aya positeri njye zose ndazikunda ushobora kuba uzi gucumita no kunyaza ubundi umucumita gute umugore wawe none se mabuja
ajyamo ari imboro y'umuzungu n'umwirabura iryohaniye imboro y'umwirabura iraryoha none ndashaka kumenya iyawe igihe ha mu buhe buryo wajyoheje gute wa mugore wawe kujya havuga ati arira urabona umusore n'urake ufite akari muto ariko nge ikibazo nge mfite nago zikunyaza ariko nkunda kwishyiramo imbere urabona twibwe abakongomani nkunda kwishyiramo imbere ikinjira ari mu mashambu hirya mu byumba mu nguni zose ikinjiramo none se niho kuki bavuga se ahubwo weho nibiye bikuryohera ari ukunyaza no kugucumita nibiye bikuryohera njye byose biranyohera biterwa n'ukuntu uba wabikozemo ushobora kuba uzi gucumita kandi utabizi biterwa n'iki nuko wabikozemo noneho biterwa na tekinike tekinike buri uzizi neza ariko ikigaragara cyo nawe uri umutekinisi ni ukuri wagira ngo wabikorera amahugurwa yaka ko dusanzwe umugore dusanzwe twumva ko ngo umukorera ujye umukorera kamwe nibyo koko ariko iyo nkuze kamwe utamusize none se iyo wari uzi neza ko iyo ukoreye umugore kamwe yaguca inyuma waca inyuma yaguca inyuma rwose none se wanyigisha basi njye nkora nka dutatu na gutu ko mutanisinzira mbona nkubwire ubundi iyo ushaka gukorera umugore neza kumuha imboro neza urukana ntivuge ibintu mu mazina yabyo iyo ushaka kumuha imboro neza ubundi se warisiramuje ndasirama neza ndi congo pe uri congo ifite umubyimba ifite impeta si iyo mboro yawe ndi congo hari imboro y'ibisiramu ifite umuzenguruko umeze nk'impeta yambaye impeta hejuru ku mutwe ese nusi agatuka akanduza ariko iyo bigeze saa kumi irongera igahaguruka igafata ku isi ubu none ndashaka kwigisha uburyo uzajya urongora umugore wawe nk'amacuru nka ane mu ijoro rimwe utasinziriye ane mu ijoro rimwe ko utunguwe ntabwo wabishobora se ntabwo wabibaje se amaturane ane na kamwe karananiye ngo ngo ane yose ane njya kubikwigisha uburyo uzajya ubikoramo nyuma ntunasinziye ni ukwiyahura se keretse nshakure nisindiye nanywe za ngufu na za kunyage aya matura n'urufumba nayavugamo iyi nyine niyo mpamvu ugomba kugabanya inzoga kujya uzajya urongora umugore wawe amatura ane yose mu ijoro nashaka azanca inyuma nawe nzamukina nose njye nisindiye naje nkubise kamwe akakambi ugakubita ute se ako kambere ubanza ukamutegura basi ukabanza ukamukaresa mu gutwi ukamusisara mu gituba ukamwonga akabere byose ujya ubikora ukongera gute kumukaresa hose mu gituba hose ukayakorakora no mu mabere hose yakore njyewe ahantu nkunda umugore iyo ndi kumukora mu ikariso rero ukuntu sheri ubwo ni muri mu ikariso azayimanura neza agahita aryama gutya nanjye nkahita nsesera mu matara usesera utamukoresha nsesera muri aya matako yawe nasinzira warayindaga siyasi njye njya kukubaza wita usesera utabasha gutegura umugore wawe njyewe ninjiye muri aya matako njyewe akamwana nasinzira njye ndakubaza wita usesera utabanje kumutegura ubundi ugomba kubanza ukamukaresa neza ukamujya iminwa ukamukaresa ku mabere ukamukora ku gituba neza ukagisisa hanyuma kigatumbya amazi ntabwo nafite urubuga ngo nushyire mu gituba jamwe ko narwo bituma imibonano iryoha kandi aribyo bituma mu mibonano iryoha kandi ugakora amatwi imibonano iryoha none njyewe mfata ururimi rwawe ndukire mu gituba njyewe nyine kugira ngo ubibone ntabwo nabikora nubwo cyaba ari igituba cy'umuzungu wacyamurabura none wowe ndakora nashyira mu cyuma ukore ukunda gukoresha ubuhe buryo ujye gutegura umugore wawe se niyo mwujije y'imitungo njya gukaraba n'isabune ndakubyiza ukuri umugore azaguca inyuma ko abagore b'iki gihe basigaye bakunda abagabo bazi kubasisa bazi gukora ku mugongo kwa bere nafata ururimi njye nkarushyira mu gituba njye ukagishyiramo nyine kuko ari umugore wawe nyine imibonano ikaryoha nubwo waba ufite ikibuno cy'umuzungu narongoye mu biki urongora umuzungu
rongora abahunde kazi rongora abaki nagituba nabonye nabwo nafite urumwe ngo nshire mu gituba jamais jamais reka ngo bazi iyo uje kumucumita mu cumita gute nyine kandi ushora imboro yose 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 ikinjira ikinjira mu imbere ubundi kuno ushora gucumita umugore wawe nabwo ushora ukundi ibyo gucumita uravanza ukamubyata akagarama neza akagitarika akagito ukakibona neza hanyuma ukaza winjiza mu mutwe ariko ibi nibaze ngo kigira gute ngo kagitarika akagitereka neza ukaza ushora mu mutwe usora mu gake gake niko biryo no hari ukuno barongoye umukobwa anajya numva biri kuvuga ngo iko iyo ubikora gutyo gake gake simana yanjye bari gusonga ubugari bigenze nanjye ari ndikumviriza numva biri kuvuga ngo simana yanjye bigenze ndikumviriza ku mwese ufite amazi amazi njye ndayafite amazi ayo mavangingo ndayafite ku bwinshi biterwa n'uyu usa ubundi uzi kunyaza so kuzunguriza oya reka ntago ubizaga umuharyo uzanyaza umugore nawe akatagukubita urugi ukagwiriye ngaho nyigisha ubundi iyo ushaka kunyaza umugore wawe uramubye akicara neza agagitereka cya gitoba neza ukabona kuri rugongo neza wabibonye ukabona kuriya rugongo ukaza kubita kuri rugongo winjiza namwe gituba mwayishyize imbere gituba ni kawunga n'ibishyimbo twagira ngo ni ibiryo waruye kusura nawe nyine ibyo nicyo gituma urugo rwubakwa neza iyo utayikoze imibonano neza mu rugo rwawe murasa nabi mbere kujya kwigurira kawunga ngo ngiye mu gituba ngewe none muniburiye n'ibishyimbo gutya yaka uhamaze kutubye ubundi si umugore wawe ni ye posteri ahaguha ukanyugwa ubundi akora mushuka mushuka ngewe nkunda urabona hari ukuntu umugore akurikiza ikibuno inyuma akaguhereza yazamuye akaguru gutya noneho ukayishyiramo neza ikinjira furishi iyo positeri ukunda umugore ajya gukorera ajya guha hari indi positeri nkunda yo kumanika amaguru iyo positeri gutya kuzamura amaguru yose nayo ari sawa nawe umugore ajya ayiguha noneho se uzi positeri zinga nyigisha ngewe positeri nzi ni nyinshi cyane kuko nakwigisha positeri nyinshi cyane hari ka kandi k'inyoni ko ntabwo umugore ajya akaguha akinyoni ikinyoma se iyo ahagaze gutya mu mwanda abikora muhagaze nk'uko mujya mwabuze nk'aho mwabikorera ujya ubikorera no muri dushe se iyo ni kuri tuwarete hari ukuntu umukobwa ahagarara akaguha k'inyuma muhagaze umugore ajya akaguha se k'inyuma muhagaze mwese duhagaze gutya ntabwo twabikora kandi ikajyamo fureshi hari ukuntu none se umugore wawe ndashaka kubaza yaka umugore wajya kunyongera ko siko abakongomani bakunda abagore banyonga nkurange ntabwo azi kunyonga abakongomani nibo bazi kunyonga umugore wawe ntabwo azi kunyonga rero uzamubyaze tumwigishe kunyonga cyangwa mbikubye uje kumubya ati nyonga gutya ahajya kunyonga umenya uri umukongomani we hari ukuntu abanyarwandakazi baryama batazi kunyonga ariko umukongomani arakunyongera akajya kuzamura akabyikora akakuzamura akakuzamura none umugore wawe wazamuye waretse tukamwigisha uburyo bajya banyonga umugore wanjye nzamuzana umwigishe none se yaka kuva wahuriye n'umugore wa mbere mutari mwabana ni cye cyiza wabonye ku mugore wawe aruta abandi bagore bose wagiye uhura nabo babyeyi benshi ndashaka kumenya uriya mugore wawe ni cye cyiza mumaze kuva aho mwamukundana naho mwamaze kubana ni cye cyiza wamubonyeho tugira abakozi keza impamvu nako ikiza namubonyeho tayi afite ibintu biringaniye ibintu biri kuri kariyeri cyangwa se kare urabona hari umukobwa ufite ikibuno gihengamye cyangwa se ukaba ufite ikibuno kinini ariko giteye nabi ariko uzarebe ibintu byashize ntibimeze bwe niyo ari mu muhanda uravuga ati hato kavuremani na seperi penza ni icyo kintu wamubonyeho cyiza cyane
aguwa neza mu buriri se tubyira ukuntu aguwa ari ku mugore wawe oya uzarebe umugongo ufite oya afite amazi nyine ndakubaza ajya guha neza mu buriri mbyira ukuntu umugore wajya guha mu buriri amagute none se nasushwa kuvuga umugore wanjye arajyama akabigenza gutya akabigenza gutya tubyira ariko umugore wanjye amagute aguha gutya igituba nyine igiki igituba mu amaneza araryama umuryango wese ukamunyama hejuru gusa ukayishyiramo akigaramira gusa atakoze ijyacu rasta weho kuri umudukinzi uzi kuvuga kuvumbika ya sisteme y'abasaza ndabizi kuvumbirwa nasohora uri umusaza kujya ugende kuvumbika uwo uyishyiramo ugasinzira irimo irimo imbere mu gitsinzi none nawe ujya uyishyiramo ukisinzira irimo imbere ni bwo buryo bwo gukora turi gufata pose rusaka rusaka rusa n'abantu niba ntabwo bafata pose ukaruhuka ariko irimo none se mbere uko muruhuka muba mwabigenze gute muba watangiye gute kugira ngo mbere uko muruhuka n'umugore wajye agiye muri ku muri ku muri gutera akabariro mu buriri gutera akabariro ni imbariro se ngewe ndi kukubwira yuko ngiye nyishyiramo nyisinzira irimo ari irimo gusa none se uwo mugore wawe urumva atazaguca inyuma waho bigenze ute ngewe iyo ubundi ngewe nawe duhuye ngewe yakabaho icya mbere wabanza ukankarira isa neza ukantegura neza ku buryo igituba kiri bureka amazi hanyuma ukazisa hose ugasoma n'amabere yanjye ukamatira irange no ku gituba hose ukahasoma ukahakora ko mbese karese ya mbere iryoha ni iyi karese ya mbere iryoha ni ugusesa umugore mu gituba karese ya mbere iryoha ni ugusesa umugore mu gituba wasanga umugore wawe ujya umufubiriza undi mutajya umusiza mu gituba waba ugiye kuvuga bya bindi byo gukozamo urutoki urutoki ubona rukozamo nkajya gukaraba warakozaho ukajya gukaraba gusa urutoki narushyiramo nkajya gukaraba ariko reka ntabwo ashyiramo ururimi njyewe akamwa iyi ariko hari umukobwa namukoreye mwinshi nawushyiramo ariko nabwo nari nasinze ariko nabwo nzongera fata ururimi njyewe mu ariko biterwa n'uwo ari we turabona hari umukobwa yakangiye nguhaye ntabwo nakwemera ko tuvira mwaho utanshyize mu rurimi mu gituba ukanyongera kabere ukankariza n'ibyemewe kabisa igituba kikarere hanyuma nkabona kuguha neza banza undebe neza ndayambaye se bayikoramo ko abandi bakobwa b'i Kigali bakuyemo amakariso nta mukobwa ucyambara ikariso none se uri kureba ikariso yanjye ntashaka kureba ikariso yanjye ikintu nakubwiye ati wambaye ingwe se aho ya ingwe reka reka ingwe zavuye kuri six wambaye agasitiringi ni agasitiringi nyine gafashe mu kibuno wabonye ikariso naguriye shiri wanjye sha uramugura ikariso imeze gute nziza y'umweru akawayitisha akawayitisha wakamugura se byageze gute yaguhaye neza mina kwambiye ndakubwiye ngo umukobwa wambaye ikariso analeta raha ariko uzunguza amata ntabwo nawe umenya uryoshye shahe ndaryoshye cyane barabizi ngewe ntibanitanye arangiye ariko niturangiza ikiganiro uratubona ndaza kugusongezaho gake ndagusamuza ariko nibikunanira turashwana byaba ibindi byo kuza ukavumbika nk'abasaza wapfa ntabwo mbikunda mbashaka umuntu unterura positeri uhita hirya no hino hose akanyura ntibinanirura mwe turashwana nimba utari bubishobore mbyiye yaka uyu munsi ndashaka kuguha ariko ntumfubye ni ukuri kunywa urakurongora neza kandi uraryohera urandongora neza urishuwa nta kibazo ndaguha rwose ndaguha kandi ndanakunyongera bandazanye ndakunyarira mpaka uragenda isura yaba iyindi yindi ntabwo nkunyaraho ndakoza ikinamba hari umukobwa wambaye kutumara amafaranga ndaryama arenje nyaraho umwana nawe ni kumeze nanjye nuko meze njya mbi umunani we yarambwiye ngo ninjye hasi ngo wange hejuru uzi ibintu yamuze yanyayeho niba ari umwana niba ari amavaze ariko amavaze kwa kumwe muri kubera ngo cyo
ari abarama vangingo nangwa bari inkariko aho yazi abarama vangingo yo uzi kuyasukubita neza akavama abarama vangingo abarama vangingo nago bari inkazi zisanzwe ariko umugore wa Primus ngo arabyohanga arajyoha cyane nago ari warugumbura wabwire aharanya aho yarazana amavangingo Hey, nagwa rubizi se. Ni gusoba se, ni kunyara, ni kwihagarika, ni kwicaza. Ni kuzana amavangingo nagwa rukwihagarika. Namwe kujya mutunyara abagore mwe kujya mutunyara aho twe. Tuzajya tubozereza iyo mboro yanyu tubabere ibinamba. Tubabere ibinamba. Iyawe TV subscribe, comment and share. Twizere neza yuko yaka umaze uri bumenye ubyo uzajya kwita umugore wawe akarenze kamwe ubyo uzajya umutegura wamukadeshe handi hose nakobyiye ukamuhindukiza ukamuha k'inyuma ukamuzamura amaguru ukamukuta no ku ruhande ugakubita neza kuhariya kuri rugongo aba amafangirwa akaza ari menshi kandi irake urangishije uzi ko agira ngo umuntu aba ari guhinga ibisimbo nawe guhinga ibigori nawe umuce mwese ibimaze bimaze ikibi bituma urugo rwubaka rugakomera ariko ntabwo uzi ko ahubwo bituma umuntu aruhuka mu ngoro ukagira stress zigashira umugore yaguhaye neza igitubaga ukabigenda ukabikora nk'uko ndi kubikora ariko nawe agabanya buffer igituba ntabwo ari ibyo ibyo hari igituba ni ibyo by'abagabo utakibonye usobanura wa stress zakira aho ya nabiye biri mu rukundo wowe umuntu yakujyaje utari oh ya biri mu rukundo na yahina kimoneza utari ucyangana ukamunyongera utari nka munyongera utari twakundanye ukora nawe umuhanga promote kimeze ko ariyo urugutera akabarizo nakabarizo Je vais murakoze cyane ni wa mukunzi wanyu musanzwe mumenyereye soso dakeka niyo kuri no video izabashimisha muri benshi mukomeze mukore like and subscribe n'ibitekerezo byanyu ndabikenye kubwinshi subscribe channel and share yakamwana contre soso bisou ciao